uko tubona hano muri salo hari umuntu warakunze abo barasariye? Nice question. Solide. Mama fe. Karame. Ese witeguye ingaruka z'ibyo wakoze? Ingaruka? Sundi wowe urinde ko aricyo ndi kukubaza. Ingaruka se zibiki? Nashatse kuvuga ngo are you ready noneho twatangira? Yeah, I'm ready. Reka tubishyuze ibyo bakoze. Okay. Bagomba kwishyura ibyo bakoze. Ndahari ku bwawe Isabelle. Kandi ndabizi ko bizagenda neza. Imana izabimfashamo. Hello baby. Meze neza? Sisi ko mbona warakaye. Kandi nanone gutekereza Isabelle. Karibu. Come? Biteza. Sawa. Ndafande kuriye station ya polisi hano mu gace. Hano nta muntu utakuzi muri iyi zone bose barakuzi. Tubanze wiki. Tuzi ko ariho ukurikiye nyine muri ino zone yacu. Okay, nta kibazo. Noneho ndagira ngo ngire icyo gusaba. Nta kibazo. Byo ntubaza byose se uraza kunsubiza? Ndagusubiza. Ntacyo bitwaye. Okay. Umva ntugire ikibazo. It's okay. Sisi kumbye kwihangana. Ndabizi birakubabaza unyura mu nzira nyinshi cyane witekerezaho ariko ugombye kwihangana. Kandi ndabizi tuzabarwanya bazicuza ibintu bakoze. Be strong. Kandi ukomeje gukomeza kwihangana mu byo ukora. Ihangane. Ihangane. Shabe, ndi kwihutara nari ngiye. Nakubwiye nkuko ndi kugita ngenda. Nashojye ntanywe n'icyayi. Oya, ndaza kukinywa ngarutse.
Nzongera se wogeze ukinywa ahubwo. Uho nyine ndaza kukinywa ngarutse. Nzahagera mbyukaneka icyayi ntunawe. Oya ihangane nzandaza. Shawurana ingendo man. Ni ngombwa ntabwo ngombye kwa ndi hano. Kubera iki? Oya reba vibe biri hano. Nta kintu gihari. Bagombye kujya mu bashuti banjye. Ahubwo nge nta kintu nkumariye. Ndaza kukwitaho n'ingaruka. Ese uba muri famille? Muri famille hano nyomba nibereye. Nagira ngo nkubaze umukobwa wo muri famille hari icyo bamuziho? Nemeye ko nibugusubiza ariko cyo ntacyo mbizi pe. Icyo nta kintu nkizi. Ko ni ukuri. Ariko hano hashobora kuba abantu benshi, ubundi hakorerwa iki ko numva hari abantu basakuza? Hano bari gusiga amarangi bagenda bakusana n'ahangiritse. Turi kwitegura abashyitsi niyo mpamvu. Ndabona ntacyo habaye. Yego. Hari amakuru mfite Yego ko iyi famille iri mu bantu bari gukomeza bangiza abana b'abasore muri karitsiye mu buryo bwo gutanga ibiyobyabwenge. Ibyo ntacyo mbizi pe. Nta kintu nzi. Cyakoze. So. Meze neza. Meze neza. Meze neza nakicara. Yeah, icara. Nice. Anyways, Freddy. Nyine sorry kuba narakubajije ikibazo kitari cyiza ejo. Oh no. It's okay. Ahubwo se. Ariko rero bigaragara ko hari ikintu uri kumpisha. Oya, ntacyo. Nta gito pe. Okay. Fata nimero yanjye. Nihagira icyo umenya uzamenyesha. Andika hano kuko Kakabige. Ezara ngufasha. Ntacyo mwambwira nka uzandika. Zaramwandikira. Sawa? Yego. Ariko niba ntacyo mwisho bwo ntacyo nkize nakubwira. Ahubwo se muragenda nta n'akantu mufashe se? Oya, nta kibazo. Urakoze cyane kandi uzambwire. Nzakubwira nigira icyo menya. Sawa urakoze. Nzi ko wataye. Oya, ari ibintu ari nyine gufasha mama. Byari bitararangira ariko ubu byarangiye nta kibazo.
by the way tense kunzana amazi numvaga icyaka kinyisha wagira ngo wabimenye kabisa akwezi twagira ngo ni nk'amafaranga nguhaye na mpamvu yo kunshimira sha aya ngomba kugushimira sibyo se Mr. Se sha izine aze ko wicaye wenyine wagize nawe ukaganira na mama sha nabonaga mu muri turimo twinshi ndavuga ati kambe mwanya we wose ugenda ukicara mukaganira ku bintu kabisa sumva bishoboka njyewe wanjye turaganira cyane ahubwo kurusha kubitekereza yego sawa rero cyangwa gusa nyine thanks ko waje ugafasha mama santi ya kiba ibintu ahubwo cyese ngiye nza buri munsi ariko rero ubwije ukuri sha cyane ajyaga nkwibeshyaho mbona uri umuntu utita ku bintu ariko sha nasanze naribeshye pe sinavuga ngo wenda ngo niko ariko nasanze naribeshye Divi kawere kudufoto twafashije sha nagiye muri shoot nziza koko zabwe tujyane mu kanga Kurangiza sirayise ni. Slay nyine se amafoto ugenda ukagarura nyine. Ako ni meza se ko babyibushye cyane. Udatuma nyanga. Ikandebe nukuri meza ndabitswe ni meza. Undi sabavuga ngo iki akakunyana nanjye mukavuga ko amafoto ari meza. Kanareke fifi. Aha. Wena kunda ari twiza. Ino shuti mwayikoreye hehe? Umva ari mu mujyi. Shama yambaye neza. Nasaga neza pe. Nanze kujyana nanjye se. Ese wikambabaze ejo Vanessa taha hari umuntu bongeye kuvugana. Shange ntabwo twavuganye. Sindongera kumuvugisha. Oya, ntabwo yamamagaye. Ntabwo namamagaye. Ndaza kumuvugisha. Ahubwo se we mwabonye ejo ukuntu yagize ubwoba Vanessa amubajije ko akunda Fred. Yego, twese ariko nawe utabugira kuba ari yakunda Fred ntabwo bikora ko Fred ari umuntu kugera aho bitoroshye ibyo nabyo mubyibuke. Kumuraseka. Akoresha nabonye nyine byaramufashije ariko none niyo mahirwe yarabonye yo kwivuga none yigize n'inzanga. Murekera ariko Riane inshuti yacu turabana kuki muri kumuvuga nabi. Erega yari yumva nk'umuntu hatari. Uzarebe nuko naba yatwiriyeho kandi nta birenze. Bari gukabya ariko namwe. Shobite iri kumana. Kumbura wapanitse. Ufite ubwoba? Kwabwiki ibintu byo gusohoka nuko atari ibyanjye. Kumbura se wisize nabi. Sana n'umwereke. Guteze. Oya nawe. Umuntu wisize nabi. Ntabwo mbimenyera ariko nawe nagerageje sugo nisize nabi ndebera hano kumisize ubiri. Wese ko ntabyo wisize. Urabizi ko ntakunda makeup. Subize. Ntabwo nkunda makeup. Njye rero ndeko n'isugo ndasohoka nisize makeup. Ese umuntu ufite ubwoba? Ubwoba bw'iki? Ntabwo bafite gusa wenda ndigutekereza. Nshobora guhura na Fred bazi. Pango sobi. Umva kutubigira mu ngo. Nugire ubwoba dore hano nakuzanira rinete nta n'umuntu wakumenya urazambara usohoke nyine. Datrem. Umva vibe. Nta muntu uri bumenye. Ndagenda narakaye. Sana hano. Genda amasaha yawe. Nese ubundi ndagenda amasaha yagiye duwasoje. Urakomeza wisige. Nane ibintu bunjyanyemo nawe. Ta makeup man. Ibintu bunjyanyemo kabisa afite. Okay. Kande guci. Ujya Shangwino. Banguka cyangwa Yego kugenda meze. Nagusiga kandi. Sha nyine Fred. Nakubeshye nyine numvaga twaba nyine aba best friend. Nyine just bikarenga nyine nkuko tuba tumeze. Nyine tukaba close cyane. Sure. Yeah. Umunsi wundi twabitangiye none.
Asha. Reka tubigerageze tubitangire sibyo? Nta kibazo pe. Sundi wumva wicaye neza. Ageze Freddy. Ko naje kare kandi amasaha yagiye. Nta kibazo nyine nataha. Wazikamikije ndenda tubiganiraho. Nakubu byanarangiye nyine. Oya utabishya mu bikorwa ahubwo. Okay. Gana tugenda muri size nyine. Isutaka kandi. Okay. Ngwariye se basi? Nariye. Rero ngwino. Genda nariye. Mama uko ubibona siko biri. Ntacyo mvuze ntacyo nabonye nta bidasanzwe mukomeze mwebwe. Bayi mama ndatashye. Uratashye? Sawa rero Fred naguherekeze kandi wakoze kudusura. Uzagaruke vuba. Fred muherekeze. Amugeze imbere.